Ngwaye ikaze neza cyane kuri Rugaju Regan Sporting ngushimira wo ukunda ibiganiro dukora. Paris Saint-Germain irasezerewe muri Champions League ni inkuru nini cyane yo kuganiraho. Uti habaye iki byagenze bite? Iyi kipe ya Kylian Mbappé bigenze bite? Ndagusubiza inyuma gatoya ndifashisha Thierry yari ku kiganiro yagiranye na Kate Abdo, Jamie Carragher ndetse na Michael Richards abakurikira CBS ndabashoje cyane. CBS Sports murabizi ko n'ahantu duhurira tukumva ibintu biri kabisa kuri dimension yo hejuru bihambaye. Ndabanza kugura igitekerezo cya Thierry yari kiremereye kivuga ngo ikipe ya Paris Saint-Germain ikintu cya mbere izize kiyikozeho kiyeriminye kiyikuyemo ni ukwicara ikaza gukina na ekipe nka Dortmund. Dortmund yose yari ifite icyo bita gukina nka ekipe, ibyo bita collectivité. Mu gihe Paris Saint-Germain yo ibitekerezo n'ubwenge bwayo biba bisa n'ishingiye kuri individu yitwa Mbappé. Bati gute? Thierry aravuga ati bihora bivugwa sinzi impamvu abantu batumva iryo somo yuko abakinnyi bakomeye ku giti cyabo individuals Dembele mfite Mbappé mfite nde nyine ukazajya uvuga izina ry'umukinnyi wone twubakiye n'ibyanga wendo yaramufasha ibyo byagutsindira umukino cyangwa se n'imikino ariko kugira ngo ubashe gutwara a trophy igikombe none muri ibintu bya knockout atari byo kubara amanota ari byo gukuranwamo bisaba ku ikipe kora nk'ikipe. Dortmund umutoza wayo ni umwe mu batoza b'abahanga cyane. Uyu mugabo kugira ngo mvuge ukuntu ari seriye ari sanse ye yo gutoza yikuye muri FA yo mu gihugu cy'Ubwongereza Premier League buriya niho yakuye muri FA nyine mu gihugu cy'Ubwongereza buriya niho yigiye muri iyo federasiyo abari hakura iyo lisansi. Uyu mugabo yitwa Terzic uvuka mu gihugu cya Croatia nta nubwo ari umugabo mukuru afite imyaka 41. Umwaka ushize abantu bose bamushidikanyijeho nyuma y'uko ikipe ya Dortmund yari inaniwe kubasha gutwara igikombe cya shampiyona murabyibuka ifite ba Jude Bellingham ku munsi wa nyuma wa sezo ari ugutsinda Bochum gusa bagatwara igikombe. Icyo gihe baranganyije igikombe baragihusha gitwarwa na Bayern niho birukanye ba Oliver Kahn muri Bayern murabyibuka yashidikanyijweho. Mu gihe nta muntu rero uwamvaga yuko umutoza wananiwe gutwara shampiyona ku munsi wa nyuma ari mu rugo ari byo mu Budage barabate se uyu nguyu udashobora gutwara igikombe cyo mu rugo agiye gukina amarushanwa y'i Burayi mu itsinda ririmo za Newcastle mu itsinda ririmo za AC Milan mu itsinda zirimo za Paris Saint-Germain uya zakora ikintu icyo ari cyo cyose gifatika. Nawe mucaraga kare urutega ariko uko abantu babyishyiragamo reka nkwibutse ko uyu mugabo yazamutse ayoboye itsinda ikipe ya Dortmund yazamutse ayoboye itsinda ririmo ino Paris Saint-Germain tuvuga. Ndabyibuka match ya kabiri yo kwishyura ya Borussia Dortmund na Paris Saint-Germain yabereye mu Budage. Ibera mu Budage ni match banganyije ubusa ku busa bituma Dortmund ibi ya mbere mu itsinda Paris Saint-Germain ibi ya kabiri. Icyo gihe Mbappé yarababaye ngo bagenzi be bageze ahantu ngo banga gukina ngo batatsindwe igitego ngo baravuga ngo reka tudefende tunganye basi tuba ba kabiri. Mbappé yavuga ati tugomba kwataka. Thierry yari yavuze ngo iyo ukinnye n'umutoza match ebyiri nk'izo zo muri Champions League mu matsinda abona flows zawe ubona uko ikipe yawe igenda ivaha ite ijya hite yataka ite idefende ite ikomeye he yoroshye he arabyumva Thierry arabizi umutoza arakwiga akamenya imbaraga ati rero Paris Saint-Germain hari umwuka w'abantu bakomeje kuyigira ikipe nkuru ariko ikibagirwa ukuntu yakuyemo za Barca bisabye mu carton rouge yabanje gusufura bikayibagiza ukuntu yazamutse biyigoye yariye bine bya za Newcastle bigaragara ko ni ikipe n'ubundi yari ifite intege nke muri yo yari irayingaga kuri brilliance ya individu nka Mbappé ariko muri ibintu bya knockout baramufunze pe bwa mbere amukinishije ku ruhande baramubroka afata umwanzuro wo kumushyira kuri pointe
amushyira kuri pointe nabwo baramubroka muri zo match nyine bakenye mu matsinda za mbere na Dortmund ejo muri nabwo arongera amutangiza nka nimero 9 barikora na Dembélé ari ku ruhande match banza barayitsindwa uyu munsi yamubanje ku ruhande ashyiramo Goncalo Ramos wahushije ibitego byinshi birangira Dembélé ku ndi ruhande nabwo biranga bajyaho baranasimbuza Mbappé ajya kuri pointe barikora ajya mu style nabyo biranga haribazwa ikibazo kimwe Mbappé ntaratwara Champions League ubu ngo birasa naho ari umukino we wanyuma mu ikipe ya Paris Saint-Germain ese Paris Saint-Germain amafaranga yishyuye Mbappé miliyoni 180 imukura muri Monaco nubwo amaze kuba all-time top scorer w'iyi ikipe yageze abandi bakinnyi bakomeye barimo ba Zlatan barimo ba Ray barimo ba Jojo ya n'abandi bihanganye bayikinnyemo ubu Mbappé azafatwa nk'umukinnyi w'ibihe byose wa Paris Saint-Germain icyo nicyo kintu kibazo azafatwa nka all-time best player wa Paris Saint-Germain Abenshi bati mu myaka amazi ibintu yayikoreye nta wundi mukinnyi wabikoze ashobora kuba ataratwaye wenda icyo gikombe cya Champions League atari kumwe kuko akinnye finale atwaye n'amashampiyona menshi yatwaye nyine n'utundi dukombe two mu Bufaransa Mbappé yararavuga ati uyu akwiye gufatwa nka all time best player wa Paris Saint-Germain atukubwanye nka Serie A niko mbyemeye umutoza Dortmund ukuna toza rekomanda mere kwa Paris Saint-Germain. Umutoza wa Paris Saint-Germain witwa Luis Enrique. Nemeranyije nawe hari igihe umupira wa utaba fair pe. Ibaza ko Paris Saint-Germain muri match esheshatu. Nako muri muri match ebyiri yateye amapoto atandatu. Nawe ngo yateye poto ebyiri muri match ibanza yo mu gihugu cy'u Budage ubu yateye poto enye muri match imwe. Ari mu Rwanda abantu abarwanira mu izamu. Bati mwashyizemo ibintu mwashyizemo uburozi mwashyizemo inazi bati mwashyizemo ibintu ntabwo tubyumva ukuntu umuntu atera mapo mu Rwanda batera poti imwe bateye ya kabiri bahita bare mwiza mko nta kintu garide yashyizemo yavuze ati football twebwe ibiri ndemera ko hari igihe utabufite amahirwe umunsi cyangwa se uba iba unfair ntiha abantu ibingana nibyo bakoze Paris Saint-Germain yahushije nibyo ariko no muguhusha tubanze tunenga igitego batsinzwe umuzamu witwa Donnarumma metero 1996 ntakirimo ibaza umuzamu nka Gigi Donnarumma baro bateye ikaza muri capeticale nuko ngo niba ubona izamu tuvuge ko irari ipoto nirari ipoto gutye muzika akantu ka mbere ko mu rubuga rw'amahina gardien atereka umupira agiye kudegaja kaketa kare abakita gapeticale hahandi hanyuma neza umuzamu haba hari akantu kameze nk'akazu kaza kakagera ku mapoto nyine muri box handa atere ku mupira giye kudegaja ibaze gutera baro igacaho hantu uri umuzamu wa metero 1996 ntusohoke mu izamu ngo ufate uwo mupira mu kirere cyangwa se niba uri nore hejuru cyane ukwita ibipfunsi uburengereze rugo ukawureka ugahagarara mu izamu ngo reka abantera umutwe ngo ndakuramo ari umutwe birashoboka se umuntu agukubita umutwe ari muri peticare ari nko muri metero nk'imwe n'igice urakuramo kurenza uko mwasohoka ukawufata utari wagera kuri uwo muntu mbese ukava mu izamu ugakorosoroti batera kona ukayifata gutsindwa igitego cya kona byagaragaje ko ntakirimo muri Donnarumma ariko Paris Saint-Germain yatsinzwe akiri iminota 40 yo gukina bivuga ngo iyi bari ekipi iri Serie A yashoboraga kureponda ariko se ikibazo ni iki kuki batabona na kimwe muri match ebyiri nubwo hari imibyongo ikipe ngo yaranife nyine ngo football iranife ya ndabyemera ariko nabo hari uruhare rwabo rurimo rugaragara ko bananiwe completely Paris Saint-Germain why wowe urabizi ko ikipe yagutsinze ariko match watsinzwe ibanza ikinamo nose bakunengaga Dortmund yemeye gusufura ya defendaga yose nk'ikipe nk'umutima gutya iri hamwe ya Ewan yatakaye defana nk'ikipe yari wari ubizi ko iri buze n'undi yaguhaye umupira ibyo bita possession irakurekurira kuvuga ati possessing ubundi defend ira defanda neza ko kumutoza wayo nabivuze ngo yakuye lisanse muri FA mu Bwongereza yi agenda kuri philosophy yitwa ngo ni relationism abwira akiri ngo mugirana na relation nkuko avuga relationship
abigisha ikintu cyo kuvuga ngo mujye mu rotating imyanya ntago yemera ko umuntu agira umwanya wituwe cyane n'umuntu yicara ngo ngiye ngo nyina kabiri undi ngo ngiye nyina gatatu undi ngo ngiye nyina gatanu undi ngo ngiye nyina umunani none abantu bakabaho ibintu byabo ari ukuvuga ngo umwanya wanjye ngo niwo nkina neza ngo niwo metriza oya warababwira ngo abiri anashoboka ko umukinnyi wo muri mediane yasubira inyuma muri defense mu defenseur akazamuka agiye gutsinda birashoboka yemera ko abakinnyi niyo mpamvu Dortmund ibimeze ngo nk'iyakoze ngo inzu y'igitagangurirwa kandi inzu y'igitagangurirwa kuri akuntu iba imeze nka gutya inyuranyemo nk'uko wajya nk'intoki reba ni nk'uko inzu y'igitagangurirwa ibimeze ni nka gutya urimo urabibona Freddy uko kuntu inzu y'igitagangurirwa ibimeze ni ukuvuga ngo ntabwo uru rutoki uruwenda ntabwo ngo uru rutoki ngo ruri hagati y'izintoki ebyiri gusa iyo uhindukiye gutya urusanga hano urebye kano gahera ushobora kuvuga uti gafasha ariko nshobora no kubihindura nkazana uru rutoki nkagashyira hano nkongera nkagira gutya ni ukuyigisha ikipe ye mujye munyuranyuranamo gutya mumere nk'abakora icyo bita inzu y'igitagangurirwa muri bloke ntabwo umuntu avuga ngo ngiye ndakina kabiri ni ukuvuga ngo niba umuntu ari gukina kabiri ari njyewe ugaje ukanyataka nkabona uri bunyice umukinnyi ukina nko kuri gatandatu hari igihe usanga ariwe waje kumpagarara mu mugongo kunkuvura ku buryo nunanshenga wasanga umukinnyi ukina kuri gatandatu uwo mu mutima wa defense wakabaye uhagaze hariya ngo n'ushinzwe kugarira bambape ugasanga barahagaze bombi ariko wenda bahagararanye n'umukinnyi ukina ku icumi nka Brandit ugasanga ahagararanye nabo neza abo ntibagira ibintu byo kuvuga ngo uyu niwe udefana ngo uyu niwe wataka bafite ukuntu baba banyuranyuranamo kandi bakabikora neza yigisha abakinnyi be gusoma umukino ukareba ngo kana kavuye hariya ugahita ujyayo ukamukuvura ugahita ureba ngo hano hari umwanya munini utarimo umuntu ugahita ujyayo uwo ari wese bakagenda bagira gutya niyo mpamvu Dortmund n'imyatakire yayo ibiryana ibigenda ibigira itya ikubita yinjira icucuma izamuka abantu banyuranyuranamo ni nako bakora amabroke ameze gutya ari compact begeranye naka ekipe kameze nk'ikiguri cy'inzu kikagenda gutya kose iyo gafashe umupira hacumukamo nk'abakinnyi nka batanu ka Ademi kari hariya Sancho kafasha urande Sancho meze neza wowe mani uraza kuregreta irukana Ten Hag mani wakiri karugaruye Sancho kuko nimwumvikana ndaza kubigarukaho Ademi Sancho Furklug Brandit Emre Can Sabitzer ugasanga bazamukanye n'umudefenseri bagahita bagenda nk'abakinnyi barindwi bakataka wabakubita contre attaque ugasanga nka bane bahise biruka basubira inyuma bajya kwiyunga kuri ba bandi batatu basigaye inyuma bagahita abo bakinnyi barindwi n'umuzamu bagahita abo bakinnyi umunani icyo gihe kugira ngo ekipe ubashe kwimeneramo biba bigoye ikoramo bloke kabiri aremereye imwe mu mutima wa defense indi iri imbere gato y'urugo rw'amahina ikomeye ifite imbaraga noneho ikintu kibikomeza ni gutya njyewe ndi uyu nguyu ndi urutoki rwa musumba zose uranshinze ndavamo gutya ariko nkivamo ururundi ubwo nawe ni umukinnyi ahita azamo gutya aho ngaho nshengeye ubugira ngo hari abantu babiri ntabwo Mbappe yadiriburaga abantu babiri byatangiye bimeze gutya acenze uyu akajya ngo amukuye agahita abona uyu haje undi abantu ni cumi n'umwe reba wa wundi wa mbere baramucenze urabona hagati y'izintoki ebyiri ugahita ubona Jehana aho ukomereje niba unshenze unkuvura nawe ukamucenga aho ukomereje ugahita usanga ndahagaze gutya ikipe irakora abantu babiteguye gusufura babiteguye kubira ibyuya babiteguye kubona imbaraga zabo zitangwa o serivisi ya ekipe nibyo bakoze bashije Paris Saint-Germain ni ikipe wabonaga nka first half nibyo seri yavugaga nka intensity there was no intensity umutsi guhaga ingufu kuvuga ngo iyi kipe irabirya hano irakubitwa byanga bikunda
nta byari bihari. So félicitations kuri Borussia Dortmund itsinze Paris Saint-Germain irusha. Ikibazwa ubu Mbappé agomba guhita ajya muri Real Madrid, likely cyane. Wena ntaragira ibyo atangaza bihambaye niba azajya muri Madrid, ariko murabizi ko yagiye abivuga kenshi, avuga ati icyemezo ngiye namaze kugifata, iyi kipe ngomba kuyisohokamo. Yarabivuze rwose ati niyo twatwara Champions League. Yaravuze ati ntacyo bihindura, ngiye aho ngomba kujya, namaze gufata icyemezo ko nzajyayo, hatitawe ngo ni uko ikipe yatwaye Champions League cyangwa se yayihushije. Ibyo rero yaharaniraga ajya atabigezeho wenda ngo ayitware, asezera abantu neza. Ariko kandi bigiye guha Paris Saint-Germain kubaka ikipe nziza niguma na Enrique, kuko mu mwaka utaha ashobora kugera cyangwa akajya muri Barcelona cyane birashoboka. Ushobora kujya Barisangira mushaka, baravuga ngo umwaka utaha iyi kipe izongera itozwe na Xavi, nyuma Paris Saint-Germain n'ubundi zaguma na Enrique sezita. Ariko sezo ya 2025-2026 nyuma y'iyi tugiye gutangira izayikurikira, Barca ngo yarakaniga igomba kugarura Luis Enrique. Ukibaza ngo bazongera abona undi mutoza ukomeye hehe? Ntawamenye wenda bamubona, birashoboka abatoza bahora birukana. Ariko Paris Saint-Germain navuga nti Mbappé ntigendere rwiza ajye Madrid, aze tumuhaye ikaze, akine neza, akinane n'abakinnyi abahanga, ikipe ifite mentalite, ikipe nkuru, bavi ni bamukorere, bafatanye na ba Rodrigo, bafatanye na ba Jude, tumugire umustari w'ikipe. N'ubundi abakinnyi b'Abafaransa benshi bakunze kuva iwabo, nta bakinnyi b'Abafaransa bakomeye bakunda gukina iwabo, bakina mu bindi bihugu, na Mbappé naza aba joining. So ibyo birajyana n'umurage wa Mbappé. Ese wowe ubona Mbappé yarabaye successful muri Paris Saint-Germain cyangwa ntacyo yakoze? Ariko nkibaza ikibazo kimwe, ese Man City mujya mwe kugera Champions League imwe na Paris Saint-Germain igihe gishobora kuzagera? Il faut que batuza bagashyira umutima mu nda, bakubaka ikipe ikomeye umwaka utaha cyangwa n'undi wo hirya, bashobora kugera gutya bakagitwara, kuko na Man City yagize kirayitwara. So, Champions League si irushanwa upfa kuza ngo utware wongere ubyisubize, kepe igibigerageza ni Madrid, ariko izindi wajya ngo abamo uburozi. Iyagitwaye hari n'igihe iviramo mu matsinda, iyagitwaye hari n'igihe isezererwa by'amanzaganya, ubona utazi ukuntu itsinzwe, akukabonera atsinzwe. Ni gake biba ko umuntu yatwara Champions League kabiri. Wavuga ati Paris Saint-Germain itarayitwara, ikibazo ni iki? Ariko ndashaka kwereka ko n'ubundi stili birimo amakipe y'ibigugu, niba warayitwaye cyangwa utarayitwaye, biba biremereye kwizera ko wapfa kwitwara byoroshye. Niyo waba warayitwayeho uba ufite ubwoba, utarayitwara we urumva umutima w'umurya, avuga ati nzayitwara ryari. So kurekura Mbappé akajya muri Real ekipe y'abastari, nawe ari umustari, bishobora gutuma nawe agabanya kwirara agakora cyane kugira ngo abe n'ubundi key player yawere ba Vini na ba Bellingham, hanyuma bigaha Paris Saint-Germain amahirwe yo gutuza, ikagura abakinnyi bakiri bato, ikabashyira ku murongo, ikabubaka, ikubaka ikipe yapana kubaka abantu. Nari agenda rya ba Messi, ash sinavuga ngo ni ibintu by'ibikwa byacitse. Paris Saint-Germain ituwe umutwaro utabaho, niyubaka ikipe ituje igihe gishobora kuzagera, ukabona pourquoi pas igikombe baracyegukanye. Hanyuma sinasoza navuze nti Mbappé diru muri Real Madrid ubu yihuse kurusha nawe yayibonye ko muri Paris Saint-Germain bizagorana, abishoboye yararahamagaye Perez akamubwira ati ngwino nkure hano, nta kintu gihari nigendere, agahita agenda akajya gushakira muri Real Madrid. So mu by'ukuri rero urumva Mbappé byagenda bite? Agumeho muri Paris Saint-Germain akomeza arwane? Ese ajye muri Real Madrid? Ese ko za Man U za Liverpool zavuzwe, ese ajye mu yihe? Urabona ari he hantu Mbappé yajya akaba igihangange, akaba umukinnyi ngenderwaho kandi agakomeza agatsinda ibitego byinshi cyane? Nganiriza umbwire muri comment section, hanyuma reka mpite nakira Steven uwo bita Papa Mamiliyoni. Iyo ubonye uyu mugabo yinjiye muri studio umenye igikurikiyeho, tuba tugiye muri gahunda y'amamiliyoni hamwe na Fortebet, niyo mpamvu bamwise Papa Mamiliyoni.
Rugaje bitese. Uraho neza. Amoro cyane. Komera cyane. Ejo bundi dorokana muri promo hariya. Yesuwe rugaje tutayitwajya kure ubutumwa buturutse mu buyobozi bukuru bwa Fortebet nk'uyihagarariye bambwiye ngo mu by'umwihariko ngushimire rugaje. Asante. Marakoze cyane abantu hariya ngo barishimye. Noneho baje ngo gutera noza baje guteza kavuyo. Kucyuno kucyumweru mu gihe nuza nyuma sasita baje guteza akavuyo kuri office boss mukuru ahari arabaza se biti byanyu mwaje hano gukora iki ngo twetuje kubashimira amana da batirakoze tuzanira ruga hari atwara hari ahantu harahiye ko umuntu wumva ko yacitswe yumve ko umuntu utaraje yumve ko yacitswe twagize promo nziza nziza cyane bya bintu dora twabwiye bya promotion nziza za Fortebet horayegera abakiriya bayo twarayikoze yakasa mutwe kabisa mu mujyi wa Kigali ahantu bita ku nkuru nziza mu mujyi byari ibindi bindi byari ibindi bindi abantu barishimye feedback no mu bakunzi ba Fortebet nayo ni nziza mu byukuri twavuga yuko turabashimiye cyane mwarakoze kandi muracyanakora nibyo dushinzwe natwe ubadushimirire ubwira abayobozi ati byose nibo tubikesha cyane rwose ako karabaye ariko se nkibaza ikibazo kimwe yego iyi weekend se hari indi promo ihari abantu barabona ibihembo abantu baratsindira ibihembo hamwe na Fortebet promotion ya Fortebet nagihagarara nagihagarara keretse iyo mikino ihagaze wende iyo matches zidahari niyo mune ho ndi hagara ishobora gufata ka break ariko akaruhuko nako ariko mu byukuri promotion ya Fortebet ihoraho ni gahunda ihoraho bumve yuko muri weekend Kigali abantu bakaruruma karuruma turi kumwe kuva karuma iryo mu gatsata aranakundaga kujyaho cyane kuva saa 8 kugera saa 11 tuzaba turi kumwe n'abantu bakaruruma ku cyumweru Kirehe urabona urenze ngoma Kirehe ndahabona zanya karambi nyineza sarusumo boda rugaje dufata ingendo ndahabona dufata ingendo Fortebet ifata ingendo ni ryo shami rya Fortebet ni Kirehe ndarize urabibona kuba ikibigamije nta kindi ni ukugira ngo igire abana ama millionaire akoreye umuntu wa Kirehe kubona Fortebet ifata abanyamakuru igafata abakozi bayo ikakubakuzanira nibihembo kugira ngo borushe kukwegera bakoreke ko nawe bagukunda umuntu wakire handi company ko yari yajya kirehe muri promo batujya tumugisha ukora ariko tujya tuvugisha kuri dokomuru cyo tukomeninga sire nukuri Fortebet ni ibyiza byose ni hariya wabisanga proti yo muri weekend ni yo ngiyo karuruma kwa gatandatu tujye mu ntara kirehe ku cyumweru kuva saa 8 kugera saa 11 ibihembo ni bya bindi rugaju telefone za maso y'inyana imeze neza hariya ekuteri zigezweho kugurikira ikiganiro cya rugaju uri kugenda muri oparirere ntago bigezweho gutya oya ushyiraho ekuteri zabugenewe zitwa headset muri iki gihe niko bazita headset ukagenda uri kwiyumvira ibyo ushaka byose kandi mu mutuzo mu mahoro amatike y'ubuntu yo ku betting ngo turabitu rugaje urabizi hari ubabaza ibibazo byoroshye uziko biriya bibazo ngiye nabisubiza byose amafaranga wayakoreye nge ahubwo nawe nyirabata abo bantu abantu uziko uziko hariya ibibazo umuntu kubaza ngo ufaniye ekipe mu Bwongereza umfana Chelsea ati ngaho ipangire wenda abakinnyi nka batandatu ba Chelsea uzi muri no Chelsea ugatangira uti nzimo Jackson nzimo Enzo Fernandez nzimo Caicedo nzimo wenda tuvuge Ben Chilwell twenda nzimo Busto nzimo Sterling batandatu batakira itiki data we ugahita wabwa amafaranga 1000 yo kubetinga ukabanakora n'ibibazo byinshi ko batsindira n'2500 nta bintu nk'ibyo n'amajezi abahari y'amayikipe mukunda turayabaha za Man U za Bayern zose za PSG ngo zose ngo nuruca abana ngo Steven mu gihe ibyo byose bihari n'ibihembo biba bibikurikira Paris Saint-Germain isezuye muri Champions League ejo hari match ya Real Madrid ni match abantu bategereje kureba nyine ubwo twanahagezerega kwa gatatu twamaze kuhagera aya masaha ngo turi ku recording mu ijoro twibaze ikibazo kimwe ubu match za Champions League ko Real nivamo na Bayern ubu turabona match zene zo kubettinga mu gihe kiri imbere cyane rwose zihe
Erigiye kuza. Nje ahubwo nje uzi yuko amafaranga y'ubukwe nayakuye muri ero y'ubushize. Abantu bicare bafate ero ejo bundi mu kwa gatandatu mu hagati ntahantu kurya amafaranga. Hariya rugaje amafaranga bayisuka. Kuko amakipe y'ibihugu ntago predicting ngo biragenda bite. Hariyo umutipe agenda agatondeka ibihugu byizi. Bitatu yabonye. Akishyiraho akanoti kihariye. Cyangwa akagendaga kubita amawuva aho yari. Igikomeye kenshi gitsinda cyoroshye. Cyane rwose. None hariya hari ukuntu amawuva aba akubiye kenshi. Hari abatinyuka. Kavuga atani yawuva nayibonye. Hano ishobora kuba kandi ntayo babonye. Ikaba. Hariya ndakubwiye ngo hagiye haba ama surprise ticket. Urumva. Bya bindi umuntu abetinga twita off the books. Ibintu ubona bidashoboka. Ibintu bitari mu bitabo kabisa. Ibintu bitabaho bitari mu bitabo. Za half time full time. Urazizi. Iyo betting option. Utsina mu gice cya mbere n'amacu yanjye. Uzi iyo odd. Umutipe aragenda agasesengura half time full time. Hari umuntu wabikoze ubushize. Yishyuye inoti y'igihumbi. Half time full time eshatu. Nziza. Acyomyo ni z'eshanu ziryoshye ku noti y'igihumbi. Iyo ni Forte bet. Tsindira amamiliyoni nona. Ariko mwibuke ko nubwo ero ihari tuyitegereje ko tubanze tumare n'utudufaranga tw'amafinale y'ibikombe. Oya ibyo byo ni ingombwa. Amashampiyona muyarangize. Cyane. Za Europa League muzirye murangize. Cyane. Muzajye Champions League amafaranga arimo muyarangize. Cyane. Muryemo ama playoffs y'amakipe azaba ari kuganira ibikombe. DFB yo muri yo mu Budage nayo Leverkusen irahari. Rwose ibyo byose muri Forte Bet. None agashya kahari muri Forte Bet sinako sinagashya nibisanzwe. Aka kanyizo match zose turi kuvuga wazibetingira. Zirimo muri system. Zirimo. One n'umwihariko. Sinakubwiye ngo ngiye itike ya Yero nayikoze umwaka ushize. Itike yanjye ya mbere ya Yero nayikoze umwaka ushize. Batarahamagara bati iki gihugu kizakubita iki ukituriza. Deja ubu ngubu batari bana ubu ngubu ekipe barangije kuziya ode umwaka ushize. Umwaka ushize zari zirimo. Ubu deja rero bisobanuye yuko ode zirahari. So nahanyu rero nakubwira yuko nahantu uzasanga ibyishimo by'amafaranga y'amamiliyoni ni muri Forte Bet. Ibintu tuvuga ni ibintu bibaho, sibyo? Ni ibintu bishoboka kandi ni ibintu bikorwa n'abantu kandi bigakunda. Ubutumwa nashobora gusoza n'ababwiye bukomeye cyane no gukinira mu rugero. Ibindi byose tubikore dusesengura ipari, sibyo? Tutereke imitungo, sibyo? Ariko tubikore mu rugero. Tubettinge mu rugero ni message nziza cyane guturuka muri Forte Bet. Tsindira amamiliyoni na Forte Bet. Abana bari guhinduka abamiliyoneri, bari gutunga amamiliyoni hamwe na Forte Bet. Mwita papa miliyoni, nawe utsindiye amamiliyoni waza muri Forte Bet ukabona ku ishami ryose, ugakira ugatera imbere. Bettinga neza, ukora analyse nziza, ariko bettinge mu rugero. Nibwo butumwa bwa Forte Bet. Asasana Steven. Murakoze cyane Rugaju. Naho ubutaha. Naho ubutaha weekend nziza amvura y'amafaranga amwe na Forte Bet. Murye mutsindira amamiliyoni nona.